ko Yesu ari hafi, isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Yesu ashimwe. Reka dushimire Imana cyane, reka tuyishime ukuntu itwitaho, reka tuyishime ko urukundo rwayo ruhora rudushakisha, nubwo twebwe tuba tumeze nkaho turimo turuhunga. Urwo rukundo bigeze naho rwose rudusanga hano mu buryo bumeze nk'ubutaba bunasobanukiye ibitekerezo byacu, ariko Imana ukabona yuko iba yaragiye idutegurira ibihe bidasanzwe kugira ngo n'ubundi muri aya mahenuka iyi minsi mu by'ukuri tumeze nk'aho turimo turanguza igihe cyose mu by'ukuri abantu banagenewe. Reka dushime Imana ko icyongeye kuduhereza akagahe aho abantu bashobora kongera gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo Imana itubwire ikitwifuzaho, izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Ndabasuhuje cyane rero mwese, mwebwe Imana yemeye ko tugiye kwigana ijambo ryayo muri kano kanya, kandi nakiriye n'abantu twaba duteranye bwa mbere. Ndasaba Imana cyane, ndasaba Imana cyane ko muri kano kanya rwose nta kibazo uyu muntu uri gushaka kwinjira nawe mwamwinjiza. Ndasaba Imana cyane naze turamwinjiza. Ndasaba Imana cyane ko Mwuka Wera abana na buri muntu wese muri kano kanya kandi akabasha kumuyobora. Rero nk'uko dusanzwe tubimenyereye, muri kano kanya n'ubundi tugarutse mu byigisho byacu, aho turimo tureba igitabo cy'intambara ikomeye. Tumaze iminsi twiga ibyigisho bitandukanye. Ubwashize twari turimo twiga icyigisho cya 17, cya 18 cyavugaga ngo umugorozi w'umunyamerika, ariko ubu ngubu tukaba tugiye kwiga icyigisho cya 19 kivuga ngo umucyo uvira mu mwijima. Ndifuza yuko cyane Imana yakongera ikatugenderera, ikagenderera umutima wanjye kandi ikagendera n'umutima wawe, kugira ngo ibi bintu ubwo tugiye kongera kubumbura ijambo ryayo, mu by'ukuri Mwuka w'Imana ariherekeze kandi iryo jambo ryemeze imitima yacu, ngo tuve hano dufashe ibindi byemezo bitandukanye n'ibyo twari dufite, bituganisha ku mwiteguro urushijeho ko twari dufite twitegura Yesu Kristo ugiye kuza vuba bidatinze. Numva mfite icyifuzo gikomeye mu mutima wanjye, nisabira kandi namwe mbasabira ngo abantu mu by'ukuri dufate ibihe tugahurira ahangaha, he kuzabaho mu by'ukuri kuba wenda se umuntu yazaregreta bwa nyuma, yazagira kwicuza bwa nyuma, ngo ubwo Imana iri kugenda itubwira umwiteguro dukeneye kandi dusabwa kwihutira gushaka, ngo umuntu azajye kuwushaka ibyo bintu byarenze, maze yumve mu by'ukuri za nyiramubande cyangwa se amajwi amwibutsa igihe Imana yagiye imubwirira gushaka umwiteguro atajenjetse, maze wenda ngo asange ibyo bintu ntiyabikoze mu gihe Imana yabimubwiraga. Kandi icyo gihe iri kubikora ni iki ngiki turimo ni iki ngiki Imana irimo ituvugisha. Ndagira mbabwire yuko nta kindi gihe, nta gihe ukundi kizabaho, nubwo abantu n'ubundi bo mu bisekuru bitandukanye ubona yuko abantu bose ari bamwe, ntago abantu bose mu by'ukuri bajya bagira umwiteguro ukwiriye ku gihe cyawo. Ubona yuko abantu bakunda kuranzika cyane, ariko ndasaba Imana cyane ngo mu by'ukuri iturinde ubwo bunenganenzi. Yesu Kristo yigeze abwira amagambo abi Yerusalemu
amagambo ari muri Luka igice cya 19 umurongo wa 41, Yesu Kristo igihe yari ku musozi wa Elayono ngo yitegereje Yerusalemu, maze amaze kuyitegereza abona ukuntu mu by'ukuri ibintu bari barimo byari ibintu bigaragaza ko batazi igihe bari basohoyemo, abona ibyishimo bari bafite nyamara akaga kabugarije, maze ngo igihe ngo bari bishimye bari kuzunguza ngo amashami y'imikindo bavuga ngo Hoziyana hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, Yesu Kristo ngo arabareba arabitegereza, bavuze amagambo ku murongo wa 41 ngo ageze hafi abona umurwa ararira, ati uyu munsi nawe iyo umenye ibyaguhesha amahoro, atari ko noneho bihishwa amaso yawe, kuko iminsi izaza ubwo abanzi be bazakubakaho uruzitiro. Ndagira mbabwire yuko iyi minsi yaraje, ntabwo izaza ahubwo yaraje. Ubwo abanzi be bakuzakubakaho uruzitiro, ndagira nkubwire yuko ubu bakubatseho uruzitiro, bazakurinda, bazakugota impande zose. Ubu bamaze kutugota impande zose. Yesu Kristo asozesha amagambo avuga ngo bazagutsembana n'abana be batuye hagati muri wowe, kuko utamenye igihe wagenderewe. Nigeze nkora icyigisho cyabazaga abantu ngo mbese wowe ujya ubona ugendererwa ryari? Hari akaga gakomeye cyane ko kubaho umuntu atazi igihe yagenderewe. Kubaho umuntu atazi igihe yagenderewe ni akaga gakomeye cyane kurenza akaga umuntu ashobora kwiyumvisha kose kabaho. Kandi nzi neza yuko Imana yaratugendereye ku rwego ruteye ubwoba. Njya nkunda kubwira abantu ngo ubundi umudivantisi w'umunsi wa karindwi, nubwo nshobora kubivuga abantu bakagira ngo ndakabije, ariko sinaba nkabije. Umudivantisi w'umunsi wa karindwi mu by'ukuri ibihe byo guhera mu mwaka wa 2010, guhera mu mwaka wa 2010 ijuru ryaratugendereye, imwitorero mu by'ukuri haguruka ikintu cyitwa ububyutse n'ivugurura. Nzi neza yuko nubwo hari abantu wenda batabyinjiranye mu imbaraga, ariko nzi ko ijwi ry'Imana ryavugiye mu itorero ryacu. Kandi nzi yuko ijwi ry'Imana ryavugiye mu mitima yacu, ijwi ry'Imana ryavugishije imitima yacu, mu by'ukuri ridukangurira kwihana kwimbitse. Ariko kandi nzi neza yuko abantu bamenye icyo kintu kibaye atari na benshi cyane, kugeza ubwo Imana yakoze ikintu cyose gishoboka ngo idukangure. Ihera mu mwaka wa 2010 igeza mu mwaka wa 2016, ariko kandi nyuma yaho nababwiye ko haje umwijima ukomeye, kugeza ubwo ubu ngubu mu itorero umwijima wari urimo wawureba ukibaza niba haba harigeze havugirwa ijambo ry'Imana rivugurura imitima bikakuyobera. Ariko kubera yuko Imana yari yabonze kubona yuko Satani yacujije umwijima mu itorero, yemeye yuko iki kintu kibaho, iki kintu cyitwa coronavirusi, kugira ngo byibura imitima y'abantu yose ikanguke. Ariko biratangaje kubona aya mahirwe ya nyuma duhawe nayo ibyacu bigiye kuba nk'iby'Abayuda, agasoza nta n'umumaro tugiriye. Abantu benshi cyane aya mahirwe agiye kugenda ntacyo abagejejeho, mu gihe Imana yari yatanze. Ubu ndeba uburyo umwaka wose umaze kurangira, ariko ukabona uburyo abantu rwose bari kubona ibintu byongeye gusubira mu murongo gakeya, ukabona bibwiye ko ngo ibintu bigiye gusubira mu murongo. Ariko umwanzi niko akora. Umwanzi niko akora. Ndagira mbabwire yuko nta bihe byiza biri imbere, kandi umuntu witegura rwose niyitegure. Kandi umuntu watangiye umwiteguro ye kurazika, ye kubona rwose hari ukuntu ngo ibintu biri kugenda agire ngo ni ibintu bigiye kuba bizima. Nabeho rwose nk'umuntu witeguye ikintu gikomeye kigiye kubaho kandi kigiye gutungura isi. Ndabinginga cyane ngo tubane maso. Yesu Kristo yabwiye abigishwa ati mbese ntimwihanganye ngo tubane maso byibura isaha imwe? Imana iratwinginga cyane ngo byibura tubane maso nayo isaha imwe isigaye, ngo mu by'ukuri turebe ko twaronka umugisha. Ndabinginga cyane rero, ubwashize icyigisho twabonye, ndifuza yuko mbere ko tujya mu kindi cyigisho, hari ibintu numva mwuka w'Imana ankanguriye gusoma kugira ngo mu by'ukuri tujye twajya ku kindi cyigisho. Cyavugaga ngo umugorozi w'umunyamerika. Uyu mugorozi w'umunyamerika twabonye yuko ngo mbere kose mu by'ukuri ngo yari umuhinzi mworozi, uwageze naho mu by'ukuri ngashidikanya ububasha bw'ibyanditswe byera, ariko akaba atari nk'umuntu warwanyaga ukuri,
ukuri, ahubwo ngo yabagaho ashakashaka ukuri. Ibyo yakoraga byose yabikoraga ku mucyo yari afite. Uyu mugorozi w'umunyamerika yitwaga William Mireri. Rero bavugaga yuko ngo umuryango we wari umuryango wa gikene, wari umuryango uciriritse. Ise ngo yari umusirikari, ariko ngo wari umuryango wamenyereye ubuzima bukomeye. Ntago mbese bari abantu bamenyereye kubaho ubuzima bworoshye, ahubwo bari baranyuze mu ishuri ryitwa iry'imibabaro. Iri shuri ry'imibabaro ise wa William Mireri yari yararinyuzemo, kandi na William Mireri ngo yari yararyize, kugeza ubwo ngo mu buzima bwe ibyo bintu byaramurangaga. Mu yandi magambo, ntago yari afite kujenjeka. William Mireri twabonye yuko ku iparagrafi ya kabiri ya paji ya 231 twabonye yuko yari ateye neza, afite amagara mazima, kandi mu bwana bwe yarangwagaho n'ibimenyetso byo kuba umunyabwenge w'indengakamere. Kuri iki kintu twahabonye yuko mu by'ukuri William Mireri, kubera ko ashushanya abantu bagomba kubwiriza ubutumwa mu isaha ya nyuma, bahamagarira abantu kugaruka kwa Yesu Kristo kugiye kubaho. Kandi nk'uko twabonye yuko nubwo William Mireri yari afite iriya mico yose, ariko Imana ngo yamubonyemo ikintu gikomeye, maze imushinga inshingano idasanzwe yo kwamamaza ubutumwa bwavugaga ko Yesu Kristo agiye kuza vuba bidatinze. Abantu rero bagomba kwamamaza ubutumwa buheruka mu minsi ya nyuma, nabo bagomba kuba bafite amagara mazima. Nababwiye ko bagomba kuba bameze nk'umuntu bita Yohana Umubatiza, kandi ijambo ry'Imana ryagaragaje yuko kiri mu bifuzwe byose kivuga ngo ijwi ry'urangurura mu butayu. Bagaragaje yuko imibereho y'uwo muntu w'Imana Yohana Umubatiza ariyo mibereho natwe igomba kuturanga. Yohana Umubatiza ngo yirinze mu minywere, Yohana Umubatiza ngo yirinze mu birire, Yohana Umubatiza yari yarize neza inyigisho y'ubugorozi bw'iby'umuze muke, ntago yari afite kujenjeka. Icyo nicyo kintu kigomba kuranga abantu b'Imana muri iyi minsi ya nyuma, kandi nicyo kintu tubonye ku muntu w'Imana bita William Mireri. Ariko nifuza ko tujya kuri paragrafe ya 4. Baravuze ngo nyina yari umubyeyi urangwa n'ubutungane, kandi mu bwana bwe Mireri yari yarigishijwe iby'idini. Aha hantu hari ikintu numva mwuka w'Imana ankangurira kuhavugaho, ndifuza kuhatindaho hakeya cyane. Reka turebe amagambo amwe y'umwuka w'ubuhanuzi. N'ubundi bwashize nababwiye ku nshingano y'abana n'ababyeyi. Iki kintu ntibabwiraho, kandi babwira yuko babyeyi mukwiriye kugisengera cyane, ngo mu by'ukuri mubeho nta rubanza mufite imbere y'Imana, ku buryo mwaba mwaragiye kose mujenjeka ku bana banyu, cyangwa se uburyo bwose mutaba mwaritaye ku nshingano, kubera ko iki kintu kizazana imbaraga mu rubanza ababyeyi batigeze batekerezaho. Mbinginga cyane ngo niba hari n'ahantu abantu bagiye nabi, bajya imbere y'Imana, kuko Imana yuzuye imbabazi n'urukundo, ibababarire izo ntege nke bagize, kandi Imana izabababarira, kandi bereke n'icyo bakora mu gahe gato gasigaye, ngo ahari wenda niba bishoboka imitima y'abana babo iriherezwe kuri Kristo Yesu, maze bihane bazabona ubugingo buhoraho. Ku ipaji ya 48 hari agatabo nshaka gusoma, ariko ayo magambo reka nyasome nari mu gitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi. Ni amagambo ari mu gitabo cyitwa umwigisha w'abasore. Ni igitabo cya Ellen White cyitwa umwigisha w'abasore, cyangwa se Youth Instructor. Ni nayo ku itariki 20 z'ukwa karindwi cya 892. Ndashaka gusoma aya magambo nihuta, ndumva mwuka w'Imana ampatiye kuyasoma, kubera yuko ndumva iki kintu abantu bakwiriye kucyumva kandi bagasaba Imana akabayobora cyane. Yaravuze ngo narose inzozi muri sonere ku iteraniro ry'abantu benshi, bidatinze ijuru ririjima, inkuba zirakubita, imirabyo irarabya, ijwi rikomeye cyane nk'iry'inkuba rirangururira mu ijuru no mu isi rigira riti birarangiye. Umugabane w'abantu bari muri iryo teraniro bagaragazaga akababaro gakomeye, mu maso yabo hari hanyinyiriwe, bafite agahinda gakomeye, kabatakishaga bati siniteguye. Ikibazo cyabazwaga ni iki ngo kuki mutiteguye?
ikibazo cyabazwaga ngo ni iki? Ngo kuki mutiteguye, kuki mutitaye ku mahirwe nabahaye y'imbabazi? Nuko nkangurwa n'urusaku rw'amarira y'abavugiraga mu matwi yanjye bagira bati, siniteguye, sinkijijwe, ndazimiye by'iteka ryose. Ku nshingano twasabwaga kurangiza, reka turebe ibyo twagombaga kuba twarakoze ndetse n'ibyari bidutegereje, kugira ngo tuzasangwe twiteguye. Mbese muri icyo gihe tuzahagararana agasuzuguro no gukerensa iby'Imana n'imbabazi zayo, ndetse no kwirengagiza ukuri kwayo kuzuye urukundo. Mbese muri icyo giterane giheruka cyo gutegera amatwi isi yose, uzaba witeguye impamvu yo kurimbuka kw'ibyaha abana bawe bakoze? Kuko mu gihe cya mbere ababyeyi bazamenya icyo bahawe n'ibanga ry'ubuzima ry'abana babo birengagije. Abana nabo bazamenya uko bababereye babi n'amakosa bakoreraga ababyeyi babo. Kizaba igihe gikomereye intekerezo z'umutima, kuko ibyari bitwihishemo bizaba bishyizwe ahagaragara. Abajyaga bahindura umukino ibintu by'agaciro by'urubanza rukomeye rwagombaga kugera kuri buri wese, bazumirwa igihe bazaba bahanganye n'ukuri kwabyo kutajorwa. Abo bose basuzugura ijambo ry'Imana bazaba bahanganye n'umwanditsi waryo imbona nkubone. Ntitwahangara kubaho tudafite ibitugaragariza iby'uwo munsi ukomeye w'urubanza. Ntabwo gitinze, noneho uri bugufi. Impanda ya marayika ukomeye igiye kuvuzwa, ihindure abiteguye bazima, ikangura abari mu bituro. Abantu bazavangurwa, maze abeza bakurwe mu babi, nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Reka nsoma andi magambo, ndumva mwuka w'Imana yanyoboyeho mbere yuko njya mu cyigisho tugiye kujyaho. Nakemera nkavuga amagambo make, ariko ndumva ibi bintu nsaba Imana, kandi mwuka w'Imana ari kunyemeza ko abantu bakwiriye kubyumva cyane. Ababyeyi batigeze bita, n'andi magambo ari mu bihamya by'itora umuzingo wa 4 ku ipaji ya 424 n'igitabo cy'icyongereza. Baravuze ngo ababyeyi batigeze bita ku nshingano ikomeye Imana yabahaye bazahura n'ako gasuzuguro mu rubanza. Imana izababaza ikibazo gikomeye ngo, abana naguhaye ngo underere barihe? Kuki batari iburyo bwanjye? Ababyeyi benshi bazabona ubujiji bwabo bwo kutita ku gukosora amakosa y'abana babo, maze bakabarera bajeyi. Byatumye imico y'abo bana iba mibi, kuko itigeze ikosorwa. Aribyo byabateye imibereho idashyitse ibahesha uburenganzira bw'ijuru. Abandi bazasanga batarigeze baha abana babo igihe, kwitonda, urukundo n'ubugwaneza. Ugukerensa kwabo muri uwo murimo niko kwabateye gukorwa n'isoni. Babyeyi, iyo mutakaje inshingano yanyu y'uburezi, muba mubabaza Imana, kuko ku munsi w'urubanza Imana izababaza iki kibazo ngo, wakoreye iki umukumbi wanjye mwiza? Tuvuge ko ugeze mu ijuru kandi nta n'umwe wo mu bana bawe uhari. Mbese wabwira iki Imana? Wayibwira uti, dore ndi hano n'abana wampaye? Ijuru ryandika ugukerensa, agasuzuguro kose k'ababyeyi byandikwa mu bitabo byo mu ijuru. Reka nsome amagambo agenda aheruka. Baravuze ngo, igihe ababyeyi n'abana babo bazahurizwa mu rubanza rukomeye imbere y'Imana, mbese bizagenda gute? Abana magana menshi babaye imbata y'inda mbi n'umururumba, abo ubuzima bwabo bwose bwatwawe n'ibyaha, bazahangana n'ababyeyi babo babareze batyo. Ababyeyi babo bazasoma ingaruka z'intege nke bagize mu burere bw'abana. Mbese Imana niyo yabateye kuba indakoreka? Oya, sibyo. Yabaremye ku ishusho yayo, ndetse ibacisha bugufi ho hato y'abamarayika. None se ninde wahinduye imico yabo kugira ngo badatunganira Imana, bagatandukanywa n'intungane ngo be kuba mu maso y'Imana, ndetse no kubura umwanya wabo wo kuzabana n'abamarayika mu ijuru ryera? Mbese aho ibyaha by'ababyeyi ntibyahindutse iby'abana babo bitewe n'umururumba n'inda nini? Mbese ibyo ntibyatewe na ba nyina bikundiraga iby'umunezero w'isi, bakirengagiza gutanga iby'uburere bwiza bukurikije amabwiriza bahawe? Aba babyeyi bose bazahagarara imbere y'intebe y'imanza y'Imana, bagaragarizwe mu kuri by'imibereho yabo nk'uko yari iri muri icyo gihe.
nshuti bavandimwe, ndabinginze cyane kugira ngo mu by'ukuri tube maso cyane. Ninshake ndekera aha ngaha, ndumva ibi ngibi bihagije, ariko icyo nageraga mbabwire ni ikintu kimwe, ni uko mu by'ukuri dukwiriye kuba maso cyane, kandi icyo kintu nari nkivuze nshingiye ku kintu nari nsomye hano cy'umuntu bita William Mireri, ariko nari nanasomye uburyo ngo umubyeyi we yitaga ku nshingano z'umwana we, kandi ngo mu burere yamuhaye yamutoje iby'idini cyane. Igihe rero nari mvuze iki kintu, numvise Mwuka w'Imana ndarikiye kubasomera aya magambo, kugira ngo hari wenda umuntu wese ukurikiye iki cyigisho cyangwa se uzagirirwa umugisha wo kugikurikira, mu by'ukuri ajya imbere y'Imana cyane, Imana imwereke icyo gukora. Niba ari uburyo yabigendagamo gake, niba ari inshingano yirengagije, Imana imwereke icyo yabikoraho, kandi niba ari naho yagenze nabi, Imana mu by'ukuri imwigishe, imuhereza impano yo gusaba imbabazi, kandi Imana izazimuha. Rero iki cyigisho nicyo twabonyemo, ariko uyu muntu bita William Mireri wenda twihuse cyane, twabonye yuko igihe yarabaye ingimbi yaje guhura n'inyigisho z'ubuyobe, inyigisho zavugaga yuko mu by'ukuri Imana yaretse isi, yayiremye ariko igahita kiyireka ikigendera, igahita kitana abantu. Izo nyigisho nababwiye ko na n'iyi saha ziriho mu bupapa, aho Papa Francis ari guhamagarira abantu icyo bita Educational Global Pact. Ni inama yabaye mu mwaka 2020 mu kwezi kwa 10, aho n'ubundi yavugaga ko hakwiriye kongera kubaho icyo bise ngo ni creating new humanism, aho mu by'ukuri bavugaga ati Imana yararemye ariko irangije itujugunyira isi, ntabwo yongeye kuyitaho, nimureke dushaka uburyo twita kuri uno mubumbe wacu ugiye gusenyuka. Ariho bahise ko bazana iby'ihindagurika ry'ikirere, ngo bagomba kwita kwihindagurika ry'ikirere. Icyo kintu ariko bakagikora mu mugambi wo kugira ngo bashyireho itegeko ry'icyumweru, ariko buryarya buhishe muri icyo kintu. Rero iki kintu mu by'ukuri inyigisho yari mu gihe cyo kwa William Mireri, na n'iyi saha tubona Papa Francis arimo iyo turufu n'ubundi, iyo nyigisho n'ubundi ayishishikariza abantu. William Mireri mu by'ukuri n'ubwo iyo nyigisho ngo yaje kuyemera, ariko twabonye yuko n'ubundi ngo yakomeje kugira ikidodo mu mutima we, ngo iyo yatekerezaga ku rupfu ruzaza nyuma, ngo yumvaga agize ubwoba cyane kugeza ubwo yabuze amahoro y'umutima. William Mireri ngo mu by'ukuri Mwuka w'Imana yaje kumugendera mu buryo budasanzwe. William Mireri Mwuka w'Imana yaje kumugenderera mu buryo budasanzwe nk'uko twabibonye, kandi amaze kumugenderera twabonye yuko yamwishuriye yuko hari umuntu ushobora kubabarira ibyaha bye, maze ikidodo kimurega kigahagarara. Uwo muntu yaje kumenya yuko ari Yesu Kristo, umukiza ubabarira ibyaha by'abari mu isi, ariko asigarana ikibazo cyo kwibaza ngo mbese iri banga mvumbuye ni gute narimenyesha abantu, kandi nakura ibihamya he byemeza abantu yuko hari umukiza ushobora kubabarira ibyaha by'abantu, maze bakumva bafite amahoro y'umutima, ikidodo cy'ibyaha n'igishinja kigahagarara. Yaje kubona yuko aho hantu nta handi uretse mu ijambo ry'Imana mu byanditswe byera. Atangira gusoma iryo jambo ry'Imana, ngo yaryigaga buri munsi, kandi ritangira kugenda rimuryohera kurenza uko yigeze abitekereza. Uko yarishidikanyaga byose bimurangiramo, ahubwo rimubera nk'umutsima, rimubera nk'ibyo kurya biryoshye. Iryo jambo ry'Imana arigira umugabane w'ubuzima bwe. William Mireri yakomeje gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Twabonye uburyo yayigaga agereranya umurongo n'undi, maze ngatangira kugenda avumbura amabanga yo mu ijambo ry'Imana, kugeza ubwo yaje no kwiga igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe arakimbika. Kandi igihe yakigaga nicyo gihe n'ubundi ngo hadutse inyigisho y'ubuyobe yavugaga ngo iby'ubwami bw'umwuka bwa Kristo, aho bavugaga ko Yesu Kristo mbere y'uko agaruka hazabanza kubaho imyaka 1000 y'amahoro itari mu icyaha, isi iri mu munezero. William Mireri ngo yize ijambo ry'Imana aza kubona ko ibyo bintu bitabanye amahoro na Bibiliya, abona yuko Yesu Kristo azaza isi iri mu kaga gakomeye, isi iri mu kavuyo, ndetse ahubwo ubuhanuzi bugaragara yuko hazaba hari akarengane no kumeneka kw'amaraso.
hazaba hariho ibintu bikomeye cyane, ibyago 7. William Miller yize ubuhanuzi abona ko icyo kintu ari ikinyoma, maze akirwana yivuye inyuma. Yakomeje kwiga ubuhanuzi kugeza ubwo yaje kwiga isomo ryo muri Daniel igice cya 8 ku murongo wa 14, aho yasobanuye ubuhanuzi bwavugaga ngo bizageza iminsi 300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Icyo gihe rero nk'uko twabibonye, iyo nyigisho ubwo buhanuzi barabusobanuye, biza kubageza ku itariki ntarengwa Yesu Kristo azagarukaho. Twabonye uburyo William Miller yabanje kugira ubwoba, twabonye uburyo yagize ubwoba imyaka 9 yose, ariko William Miller ubwo bwoba mu by'ukuri aza kubukurwamo n'inshuti ze zamuhase cyane, ziramubwira ati rwose jya mbere, vuga ubu butumwa ubumenyesha abatuye isi. Maze William Miller ngo kubera ko ijuru ryari ryamushuriye ubwo butumwa mu mwaka w'icyamagana 818, yari amaze ngo imyaka 2 yiga ijambo ry'Imana ryimbikamo, ariko agira ubwoba. Kuva mu cyamagana 18 uwo mucyo ufite, aza noneho kumva Imana imuhamagariye kuvuga ukwizera kwe n'ibyiringiro bye mu cyamagana 831. Igihe yari amaze kubyigisha, ijuru ryashimangiye ibyo bintu rimutera imbaraga mu cyamagana 833, kubera yuko hagaragaye ibimenyetso n'ubundi Kristo yari yaravuze bizabanziza kuza kwe. Inyenyeri zo mu ijuru ziragwa, maze ziguye. Icyo gikorwa cyabaye muri Leta Zunze za Amerika. William Miller abonye icyo kimenyetso cyari kibaye nyuma y'imyaka 2 yuko atangiye kubwiriza ubutumwa mu mwaka w'icyamagana 831. Icyo kimenyetso kikaboneka mu cyamagana 833, byamuteye imbaraga none hajya mbere akomeza kubwiriza ubutumwa. Rero William Miller yagiye mbere, kandi icyo gihe hajya mbere yari ageze mu myaka 50 niko twabonye. Ariko nk'uko mu by'ukuri no wabyamugendekeye igihe yabwirizaga iby'inkuge iby'umwuzure, twabonye yuko icyo kintu cyabaye no kuri William Miller, nawe yahinduwe umusazi ndetse n'umwaka. Kandi icyo kintu twabonye yuko natwe tugomba kucyitega, ko natwe icyo kintu kigomba kutubaho. Kandi icyo kintu ndagira mbabwire yuko nta nubwo mu by'ukuri kiri kure, ahubwo ubu ngubu nibwo kiri kuba. Ndagira mbabwire yuko icyo kintu natwe kituriho cyane. Reka mbabwire amagambo ari mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Amagambo ari mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi baravuze ngo ikintu cyabaye kuri William Miller ni ikintu natwe kigomba kutubaho, ni ikintu cyabaye kuri Nowa. Reka mbasomere ibyayo magambo, wenda kugira ngo nimuzajya munarwanga mukabona abantu bari kurwanya ijambo ry'Imana bivuye inyuma, mujye mumenya neza yuko nacyo ubwacyo ari ikimenyetso cy'uko tugeze ku iherezo. Ni amagambo ari mu cyigisho kivuga ngo umwuzure, mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Ndifuza yuko ayo magambo tuyasoma kugira ngo mu by'ukuri turebe ipica y'ibintu tuba tubona muri iyi minsi, ngo hato hatazagira ikintu kidutera kwibaza byinshi, ahubwo bidutere gukomera no gushikama. Paragrafe ya nyuma ku ipaji ya 76 baravuze amagambo mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Baravuze ngo mu bantu benshi cyane bari batuye ku isi mbere y'umwuzure, 8 gusa nibo bizeye kandi bemera ijambo ry'Imana binyuze muri Nowa. Mu myaka 120 umubwiriza wo gukiranuka yaburiye isi ko igiye kurimbuka, nyamara ubutumwa bwe burirengagizwa ndetse burasuzugurwa. Niko na n'ubu bimeze. Abantu kiri akadomo. Niko na n'ubu bimeze. Mbere yuko watanze amategeko agaruka guhana abatayumviye, abanyabyaha baraburirwa ngo bihane bareke inzira zabo mbi, ariko iyo miburo nta kivuze kuri benshi. Intumwa Petero aravuga ati, mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi bakobana, bakurikiza irari ryabo, bazabaza bati isezerano ryo kuza kwe ririhe? Ko uhereye aho basogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze, uhereye ku kurema kw'isi. Bakomeje bavuga aya magambo, muje Imana arandika ngo mbese aya magambo ntituyabwirwa buri gihe, kandi adaturutse ku batubaha Imana, ahubwo tuyabwirwa na benshi muri twe bafite inshingano mu itorero, bavuga ko nta mpamvu babona ituma habaho impuruza. Aya magambo aratangaje cyane. Mbese aya magambo ntimujya muyabwirwa n'abantu kandi atari abo hanze, ahubwo abantu bo mu itorero ry'Imana twizera kimwe, banafite n'inshingano, bamwe b'abayobozi bavuga bati nimureke ubwaka, nta mpamvu y'impuruza turi kubona, nta
nta mpamvu ituma mubwira abantu yuko hari ikintu kigiye kuba kidasanzwe, nta mpamvu ituma mubwira abantu ibyo kuva mu mijyi, ati ibyo bintu rwose muri gukabya ntabwo igihe cyari cyagera. Ayo magambo tuyabwirwa n'abantu benshi kandi atari abo hanze, ahubwo abo twizera kimwe. Birababaje cyane, ndagira mbabwire yuko Imana ikeneye kutugenderera, kubera yuko ntabwo tuzi ko twagenderewe, ariko igihe ni iki. Rero uyu muntu w'Imana buriya mu mireri baramusetse cyane, kandi iyo ni ipica neza y'ibintu bigomba kuba mu minsi ya nyuma, bigomba kutwereka ikintu kigomba gukorwa kugira ngo hato tutazatungurwa wenda n'ibyo tuba tubona, tumenye ko byose nta na kimwe kitanditswe, nta na kimwe kitanditswe inshuti bavandimwe. Muri kano kanya rero tugiye kwihuta cyane, maze tujye ku cyisho cya 19 kivuga ngo umucyo uvira mu mwijima. Mbese uyu mucyo waviriye mu mwijima ni uwuhe? Umucyo uvira mu mwijima nicyo cyisho tugiye guhita ko twinjiramo. Reka tubanze twongere dusenga Imana. Turagushimira Uwiteka Mana yacu, izina rye nirihabwe icyubahiro. Ndakwinginze ngo muri kano kanya imbaraga yawe ya Mwuka Muziranenge imanukire kuri njyewe, kandi amagambo yose ndibuze kuvuga nyavuge ntorewe nawe. Kandi ndakwinginze ngo abantu bose turi kumwe hano turi kwiganira ijambo, abari we mu by'ukuri ugendera imitima yabo, abazaryumva bose bazaryumve mu by'ukuri mu mbaraga ikomeye ya Mwuka Wera yemeza imitima yabo. Ndakwinginze muri kano kanya utwihangemo, udusobanurire mu izina rya Yesu, amen. Umucyo uvira mu mwijima. Mbese uyu mucyo waviriye mu mwijima ni uwuhe? Ndagira mbabwire ko iki cyisho tugiye kureba ni icyigisho gikombina ibintu bitatu, cyangwa se gihuriza hamwe amateka y'ibihe bitatu. Kirahuza amateka y'igihe cy'abigishwa mu gihe cya Yesu Kristo, kandi kirongera kize mu gihe cya ba William Mireri, kandi kirongera gihuze igihe cyacu. Ndagira mbabwire yuko ibyo bihe bitatu tugiye kubyigiraho, maze tubone icyo umuja w'Imana Imana yashaka kumwishurira muri kino cyisho gifite umutwe uvuga ngo umucyo uvira mu mwijima. Umucyo waviriye mu mwijima, ariko umwijima ngo ntiwawumenya. Iyo turebye muri Yohana icyo cyaho cya mbere, tubona amagambo asa n'aya ngaya. Ndifuza ko tubanza kuyasoma mbere yuko tujya kuri kino cyigisho. Yohana icyo cyaho cya mbere hari amagambo avuga ngo ku murongo wa 4, muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo ni Yesu Kristo. Ubwo uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Ndagira mbabwire yuko Yesu Kristo niwe mucyo, ariko hari igihe kigeze kibaho n'ubundi umucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Rero ndagira mbabwire iki cyigisho, wenda reka duhere kuri paragrafe ya mbere, paragrafe ya kabiri, page ya 249, icyisho cya 19. Hari amagambo avuga ngo nta kuri kwigishwa mu buryo busobanutse neza muri Bibiliya kuruta kuvuga ko ku bwa Mwuka wayo Muziranenge Imana mu buryo budasanzwe iyobora abagaragu bayo bari ku isi mu bihe by'amakangura akomeye yo guteza imbere umurimo w'agakiza. Abantu ni ibikoresho biri mu maboko y'Imana, bakoreshwa nayo kugira ngo basohoze imigambi yayo y'ubuntu n'imbabazi. Buri wese afite uruhare rwe agomba gukora. Buri wese yahawe urugero runaka rw'umucyo uhuje n'ubukene bw'igihe cye, kandi uwo mucyo urahagije kugira ngo umushoboze gukora umurimo Imana yamushinze. Hari igihe abantu bavuga bati nge ntabwo mfite mu by'ukuri umucyo uhagije cyane. Abantu bakavuga bati wenda se ibintu byo kubwiriza ubutumwa bwiza bifite abo bigenewe, bifite abantu. Oya, hano turasomye ngo abantu ni ibikoresho biri mu maboko y'Imana, bakoreshwa nayo kugira ngo basohoze imigambi yayo y'ubuntu n'imbabazi. Buri wese afite uruhare rwe ngo agomba gukora. Buri wese yahawe urugero runaka rw'umucyo uhuje n'ubukene bw'igihe cye, kandi uwo mucyo urahagije kugira ngo umushoboze gukora umurimo Imana yamushinze. Nyamara nubwo Imana yahaye abagaragu bayo agaciro kangana gatyo, nta muntu wigeze agera ku gusobanukirwa kuzuye ibya gahunda ikomeye y'agakiza, cyangwa ngo ashobore gusobanukirwa byuzuye n'umugambi w'Imana mu murimo ugomba gukorwa muri iki gihe uwo muntu arimo. Aya magambo yantangaje cyane, ngo turimo turasobanukirwa hasi cyane ikintu Imana itwifuzaho
ku mucyo imaze kudusobanurira, ku mucyo imaze kuduhereza. Imana izi neza yuko twawukoresha tugakiza imitima myinshi, ariko ngo kuri uwo mucyo turacyiyicariye ngo dutegereje hari wenda ko Imana izaduha undi mucyo. Ariko kuri uwo mucyo Imana iri kutwereka yuko dukwiriye kujya mbere tugatangira gukiriza Yesu Kristo imitima. Ntabwo dukwiriye kurindira ngo tuzagire umucyo w'agatangaza, ntabwo dukeneye ko tubanza gusoma ibitabo byinshi cyane ngo twumve ko Imana ari bwo izadukoresha. Oya, Imana yiteguye ko umucyo muke yaduhaye izadufasha, kandi uko tuwukoresha niko yiteguye kutumurikira undi mucyo mwinshi cyane. Nyamara nubwo Imana yahaye abagaragu bayo agaciro kangana gatyo, nta muntu wigeze agera ku gusobanukirwa kuzuye ibya gahunda ikomeye y'agakiza, cyangwa ngo ashobore gusobanukirwa byuzuye n'umugambi w'Imana mu murimo ugomba gukorwa muri iki gihe uwo muntu arimo. Abantu ntibasobanukirwa mu buryo bushyitse iby'Imana ishaka kugeraho ikoresheje umurimo ibaha ngo bakore. Ntabwo basobanukirwa ingingo zose z'ubutumwa buvuga mu izina ryayo. Nshuti bavandimwe banjye, iki kintu ubwo nasomaga aya magambo nasanze mu by'ukuri umuntu wese yuko akwiriye gusenga agasaba Imana ikamuhishurira, mu by'ukuri igasiga umuti ku maso ye, akabona umurimo Imana yifuza kumukoresha ku mucyo yamaze kumumurikira. Cyane yuko Imana irifuza yuko mu by'ukuri Yesu Kristo ageze avuga amagambo aravuga ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Ndakwinginze cyane we ngo uzabigerageze, utangire ku mucyo Imana yaguhaye, ubyegisiperiyensinge, utangire ujye mu murimo, ukoresha uwo mucyo mukeya, maze urebe ukuntu Imana izakorana nawe mu buryo budasanzwe. Kandi ndagira nkubwire yuko ushobora no kuba mu by'ukuri udafite impano yo kuvuga, ariko wajya imbere y'Imana ugasenga, Imana ikakwereka icyo ugomba gukora mu murimo wayo, kandi icyo kintu kikaba ari ikintu kidasanzwe. Nubwo bwose utaba mu by'ukuri wakoresheje ijwi wigisha, ariko Imana izakwereka izindi mpano yaguhaye zidasanzwe, kandi izo mpano nuzishyira mu murimo wayo zizagira akamaro gakomeye, nk'ako umuntu mu by'ukuri wakoresheje kubwiriza ubutumwa, atanga ibibwirizwa. Buriya twese mu ruzabibu, nkunda amagambo ari mu gitabo cy'Abakorinto, urwa mbere rw'Abakorinto. Reka mbasomere ayo magambo ko ndayakunda cyane. Cye cyaho cya gatatu hari amagambo ari ku murongo wa 5, rwa mbere rw'Abakorinto cya gatatu umurongo wa 5. Ni amagambo agaragaza yuko twese mu by'ukuri Imana yaraduhamagaye, nta muntu n'umwe uruta undi, twese turi bamwe mu ruzabibu rw'Uwiteka. Hari amagambo avuga ngo mbese ye Apolo ni iki kandi Pawulo ni iki? Pawulo yari arimo ari guhana abanyakorinto kubera ko yari yabonye batangiye mu by'ukuri muri bo kugira ikintu cyitwa fanatizme cy'ubufana, bavuga bati ngiyewe ndi uwa Apolo, undi ati ndi uwa Pawulo. Maze noneho Pawulo araza arabareba aravuga ati mbese mu by'ukuri ubwo mu bamwe bavuga bati turi aba Apolo, abandi bakavuga bati turi aba Pawulo, ntimubona yuko kuko mubaye aba kamere? Maze ku murongo wa 5 aravuga ati mbese ye Apolo ni iki kandi Pawulo ni iki? Si abagaragu batumye mwizera nk'uko Imana yabahaye umurimo. Ninjye wateye imbuto, Apolo nawe arazuhira, ariko Imana niyo yazikujije. Nuko utera ntacyo aba ari cyo, cyangwa uwuhira keretse Imana ikuza. Utera n'uwuhira barahwanye, kandi umuntu wese azahembwa nk'uko yakoze umurimo we. Kuko twembi Imana ariyo dukorera, namwe mukaba umurimo w'Imana n'inzu yayo. Ndagira mbabwire yuko muri no ruzabibu nta mukozi uruta undi. Ni nayo mpamvu igihe Yesu Kristo yajyaga guhemba mu by'ukuri abakozi bo mu ruzabibu, bose yabahaye idanari imwe, bose yabahaye ikintu kimwe. Kandi igihe uriya umuntu wari watangiye mu isaha ya mbere yatangiraga kwitotomba ati twebwe twahingitse umunsi wose, none ni gute waduhemba kimwe n'abantu baje mu isaha 11 bagakora isaha imwe, twakoze amasaha hafi y'umunsi wose? Nyiruzabibu yarababwiye ati icyo mupfa mwebwe nuko mbahereza ibihembo. Bose yabahaye idanari imwe, bishushanya ikintu gikomeye, bigaragaza yuko twese uko twaba dutinze mu murimo gute, uko twaba twarabwirije gute,
twese icyo Imana izareba ni ikintu kimwe, ni uko umuntu wese yakoze icyo yagombaga gukora mu gihe cye kandi akagikora neza. Tuzahabwa idanari y'imwe ishushanya ubugingo buhoraho. Twese igihembo kizaba kimwe, ntihazarebwa ati uyu nguyu wenda yakoze igihe kirekire, ibizarebwa ngo uyu nguyu yabirambyemo. Oya, igihembo ni kimwe, ni ubugingo buhoraho. Ni ubugingo buhoraho. Ntabwo Imana izatanga ubugingo buhoraho bwikubye ku muntu. Ni nayo mpamvu itigeze ihereza uwatangiye mu isaha ya mbere ngo imuhereze amadanari y'abiri. Oya, Imana ashaka kwigisha yuko twese tuzahabwa igihembo kimwe cy'ubugingo buhoraho. Rero nshuti bavandimwe, ndagira mbabwire yuko dukeneye gusanga Imana cyane, Imana ikatwereka icyo dukwiriye gukora mu murimo wayo mu buryo budasanzwe muri kino gihe. Rero iki cyo kivuga ngo umucyo uvira mu mwijima, ubundi ndagira mbabwire yuko mu mwaka w'icyamagana 844 ndetse uhereye mu cyamagana 833 icyigisho twize ejo bundi kiratwinjiza muri kino cyigisho tugiye kwiga. Iyo turebye muri mwaka wo guhera mu cyamagana 833 ndetse no mu myaka yabanjije, tubona yuko ijuru ryarashe umucyo ku bantu bariho muri icyo gihe, ariko uwo mucyo umera nk'aho uvuye mu mwijima bitewe n'uko hari ikintu cyabayeho, noneho kirabayoba. Bagiye kubara imyaka ya gihanuzi, igihe basomaga isomo ryo muri Daniel igice cya 8 ku murongo wa 14, ubwo buhanuzi babwumva mu buryo butandukanye n'uko bwagombaga kuba bumeze bitewe n'ikintu cyari kiriho muri icyo gihe ndibuze kubabwira. Kandi icyo kintu cyabaye kimeze neza nk'ikintu cyabayeho igihe Yesu Kristo yendaga kuza. Igihe Yesu Kristo yendaga kuza, n'ubundi hari ikintu cyabayeho gikomeye, umucyo n'ubundi uvira mu mwijima. Iyo turebye muri Mariko igice cyaho cya mbere ku murongo wa 14, hari amagambo Yesu Kristo yavuze mbere ho gato yuko ajya ku musaraba. Yaravuze ngo atangira umurimo we muri 27 yaravuze ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri bugufi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Yesu Kristo yabwiye abantu ngo ubwami bw'Imana buri bugufi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Igihe abigishwa ba Kristo bumvaga aya magambo Yesu Kristo yavuze mu mwaka wa 27, igihe mu by'ukuri yabatizwaga atangiye umurimo we, ngo benshi cyane kubera yuko ngo hariho imyumvire yabaye gikwira yavugaga yuko mu by'ukuri Mesiya agiye kuzaza akimika ubwami, maze agahangura ingoma y'Abaroma yari yaratwaje igitugu ishyanga rya Isiraheli, maze akimika ubwo bwami butazahanguka. Igihe Yesu Kristo yateruye amagambo akavuga ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri bugufi, ngo abigishwa ndetse n'abandi bantu bose bumvaga ayo magambo, intekerezo zabo ngo zahise ko zitwarwa, bagira ngo ni ubwami agiye kwimika. Ubundi iyo bumvaga ngo ayo magambo, bagiraga ngo Yesu Kristo nicyo gihe kwimika mu ubwami bwe butazahanguka. Ariko ngo ntibamenye iryo jambo kugeza ubwo umucyo waviriye mu mwijima, umwijima ntiwawumenya. Icyo kintu cyabaye muri icyo gihe nicyo kintu cyanabaye mu mwaka n'ubundi guhera mu mwaka w'icyamagana 8 mu gihe cyaba William Mireri, n'ubundi nabo bagize kwibeshya nk'uko byagendekeye abigishwa ba Yesu Kristo mu gihe cyabo. Iyo turebye ku paragrafe ya nyuma paje ya 250 baravuze ngo Kristo bwe niwe wari warabohereje abahaye ubutumwa ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Ubwo butumwa bwari bushingiye ku buhanuzi bwa Daniel igice cya 9. Umumarayika yari yaravuze ko ibyumweru 69 bizageza kuri Mesiya y'umutware, bityo n'ibyiringiro bihebuje ndetse n'ibyo bari barangamiye binejeje. Abigishwa bari bategereje guhangwa kw'ingoma ya Mesiya i Yerusalemu kugira ngo ategeke isi yose. Ndagira mbabwire ko nk'uko twabibonye, igihe mu by'ukuri marayika yazaga gusobanura ibyiyerekwa giboneka muri Daniel igice cya 8 ku murongo wa 14, rivuga ngo bizageza iminsi 2300 ko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Marayika Gaburiyeli aje gusobanura Daniel abusobanura iby'iyo myaka 2300,
yatangiye ayisobanura ku murongo wa 24 w'igice cya 9, amwereka yuko kuri iyo myaka hakuweho ibyumweru 70 cyangwa se imyaka 490 ihawe abayuda. Aravuga ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe, cyangwa se bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe, ibyaha bishire, gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka ryose. Ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanyije ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Daniel yarabwiwe ngo kuri iyi myaka 1300 ibyumweru 70 mbikuye kuri yo, ariko mbihaye ubwoko bw'abayuda, ubwoko bwawe, kugira ngo bamenye igihe bagendererewemo, biyunge n'Imana, ibyaha bishire, Yesu Kristo abavukiremo, bamwakire nk'umwami n'umukiza wabo, binjire mu bwami bw'ubuntu. Ariko none iyo myaka 490 tubona neza yuko niyo yagombaga no gutangira imyaka 2300. Rero Daniel n'ubundi yahawe ubusobanuro bw'igihe ibyo byumweru 70 cyangwa imyaka 490 yari hawe abayuda, ari nayo yagombaga gutangira iminsi 2300. Daniel yabwiwe igihe iyo myaka izatangirira. Iyo turebye muri Daniel cya 9 ku murongo wa 25 hari amagambo marayika yabwiye Daniel amusobanura igihe iyo myaka izatangirira. Yaramubwiye ngo ku murongo wa 25 aravuga ngo nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesi y'umutware hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imyaro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesi yazakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye. Ubundi iyi myaka hano baravuze ngo nuko umenye ubyitegereze ku murongo wa 25 yuko uhereye bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesi y'umutware. Mu yandi magambo, iyi myaka 490 cyangwa se ibyumweru 70 byagombaga guhera ku gihe hatanzwe itegeko ryo gusana, ryo kubaka Yerusalemu bayisana. Abantu benshi cyane bakunda kwitiranya aya matariki. Ubundi itegeko ryo kubaka Yerusalemu bayisana ritandukanye n'itegeko ryatanzwe ryo kubaka urusengero, kandi bitandukanye n'itegeko ryatanzwe ryo kujya kubaka inkike. Itegeko ryo kubaka urusengero ryatanzwe muri 500 ryatanzwe muri 537 ritanzwe n'umuntu bita Kuro, maze urusengero rutangira rwubakwa na Zerubabeli ndetse na Yoshuwa, bubaka urusengero rwuzura mu gihe cy'umwami bita Dariyo. Noneho nyuma yaho haje gutanga itegeko noneho ryo gusana umurwa wa Yerusalemu. Iryo tegeko ritangwa muri 457 imbere ya Kristo, ritanzwe n'umwami Aritazerusi. Rero iyi tariki mu mwaka 457 nicyo gihe hano cyavuzwe na marayika abwira Daniel ko iminsi 2300 cyangwa se ibyumweru imyaka 490 nicyo gihe yagombaga gutangirira. Ni ku itegeko ryo gusana Yerusalemu, ni muri 457. Nyuma yaho tubona yuko hari indi tegeko ryaje gutangwa mu gihe cya Nehemiya mu mwaka 444 imbere ya Kristo ryo kubaka inkike z'umurwa wa Yerusalemu. Iyo myaka rero yose iratandukanye, ariko umwaka hano Bibiliya yavuze utangirirwaho kubarwa imyaka 2300 ni igihe itegeko ryagombaga gutangwa ryo gusana Yerusalemu, ni iryatanzwe na Aritazerusi muri 457. Rero uhereye icyo gihe baravuze ngo nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesi y'umutware hazacyaho ibyumweru 7, maze habe ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesi yazakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye. Mesi yabivuze uwasizwe. Mu yandi magambo, hari ikintu hano barimo batubwira. Guhera mu mwaka 457
hagombaga kubanza gucaho ibyumweru 7 byagombaga kugeza mu mwaka wa 408 mbere ya Kristo, ariko noneho hakongera hagacaho ibyumweru 62. Ibi byumweru 62 ngo ubwo byose bikaba bibaye ibyumweru 7 gushyira ibyumweru 32 ni ibyumweru 69. Ibyumweru 69 uvuye mu mwaka wa 457 ku itegeko Aritazerusi yatanze byo gusana Yerusalemu. Iyo ushyizeho ibyo byumweru 69 biragenda bikagera mu mwaka wa 27. Niyo mpamvu hano bavuga ngo ibyumweru 62 nibishira Mesiya azakurwaho. Mu yandi magambo, kubera ko hano bavuze ngo, reka mbibishe neza, ubundi ibyumweru 70 ushyizeho ibyumweru 62 byagombaga kugera kuri Mesiya umutware. Mesiya bisobanura uwasizwe, kandi iri jambo ngo uwasizwe bivuga yuko mu by'ukuri ni igikorwa cyagombaga kuba kuri Kristo abatirishwa Mwuka Wera, yagombaga gusigwa na Mwuka Wera. Icyo gikorwa rero cyabaye mu mwaka wa 27 igihe Mwuka Wera yamumanukiraga kuri Yorodani mu ishusho y'intumwa, neza nk'uko byari byavuzwe ko ibyumweru 7 nibishira n'ibyumweru 62 Mesiya bizageza kuri Mesiya umutware. Neza ijambo ry'Imana uko ryabivuze niko byagenze. Ibyumweru 69 byasoje mu mwaka wa 27 Yesu Kristo asigwa na Mwuka Wera abatizwa. Ariko ikintu abigishwa ubuhanuzi barabwize, ndetse ngo babonamo ikintu gikomeye cyane kigomba kuba, ariko ngo hari akantu kabasobye. Ako kantu ni akahe? Akantu kabasobye Satani mu by'ukuri yatumye batabona ni aka kantu kavuga hano ngo kavuga ngo ibyo byumweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye. Aya magambo avuga ngo nibishira Mesiya azakurwaho, ngo Satani yaragiye aya magambo yibagiza ibitekerezo byabo kugeza ubwo ubuhanuzi barabwize, maze noneho bumva ko Mesiya azaza. Rwose byari ukuri, ariko ikintu cyitwa urupfu rwa Kristo Satani agikura mu bwonko bwabo, maze batangira kumva neza yuko ubwami bw'Imana bugiye kwimikwa ari ubwami bw'ubwiza, ari ubwami bw'ukuri bugomba guhangura ingoma y'Abaroma, maze Yesu Kristo akimika ubwami butazahanguka. Ngo bize ubuhanuzi barangije barabucurika, bafata mu by'ukuri ubwami bw'ubwiza babwitiranya n'ubwami bw'ubuntu. Reka mbasomere ayo magambo. Ubwami bw'ubuntu ni ubwami bwagombaga kwimikwa, bwagombaga guhangwa. Ubwami bw'ubuntu bundi ni ubwami bwagombaga guhangwa ku rupfu rwa Yesu Kristo, buhanzwe n'urupfu rwa Yesu Kristo. Ariko ubwami bw'ubwiza ni ubwami buzimika ubwo Yesu Kristo azaba aje ku nshuro ya kabiri, aje guhana no guhemba. Ubwo bwami nibwo bita ubwami bw'ubwiza. Ni ubwami tugiye kujyamo vuba cyane bidatinze, vuba cyane bidatinze. Ubwo bwami bw'ubwiza nibwo abigishwa ba Yesu Kristo ngo bitiranyije n'ubwami Yesu Kristo yababwiraga igihe yavugaga ngo igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri bufi. Yesu Kristo yavugaga ubwami yenda kwimika nyuma y'ibyumweru 69 kubera yuko yagombaga gukurwaho. Iyo dusomye hano Bibiliya wenda kugira ngo tubyumve neza, baravuze ngo ku murongo wa 23 ibyo byumweru 62 nibishira Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutwaro uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera, uw'iherezo rye rizatemba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi. Ibi ntabwo ndi bujyemo n'ubundi buhanuzi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe. 27 uwo mutwara azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo ni Yesu Kristo. Umurimbuzi azaza kuyabara ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe n'uburakari buzasanazwa kuri uwo murimbuzi. Amagambo nashakaga ngo azabuzanya ibitambo n'amaturo. Yesu Kristo rero yagombaga gupfa muri ino myaka 490 Abayuda bari bahawe. Hari harimo mu by'ukuri igikorwa cyo kuvuka kwa Yesu Kristo, harimo igikorwa cyo gusigwa kwa Kristo ku mubatizo mu mwaka wa 27, ariko kandi harimo n'igikorwa cyo gupfa
cyo kubambwa maze akazuka, maze akaba yimitse ubwami bw'ubuntu. Rero Yesu Kristo yavugaga ngo igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri bugufi, abigishwa bagize ngo ni ubwami bw'ubwiza bugiye kwimikwa, kandi icyo kintu ngo cyari cyarabaye gikwira muri Isiraheli yose. Bari bazi ko ngo hazaza Mesiya uje guhangura ingoma y'Abaroma yari yabatwaje igitugu, maze iyo myumvire Satani aragenda yibashyiramo. Igihe yibashyiragamo rero ngo baragiye ubuhanuzi babufata mu ishusho butari burimo. Icyo kintu Satani aragenda arakiremereza, maze ubwonko bwabo buragenda bucura umwijima. Ubwonko bwabo buragenda bucura umwijima. Reka mbasomere amagambo. Reka mbasomere aya magambo kugira ngo wenda mubyumve. Ku iparagrafe ya nyuma paje ya 151 baravuze ngo itangaza abigishwa bari baravuze mu izina rya Yesu ryari ry'ukuri mu ngingo zaryo zose, byari ry'ukuri pe, kandi ibyo ryerekezagaho byasohoraga muri icyo gihe. Nibyo rwose kuvuga ko ubwami bw'Imana, umva Yesu Kristo yaravuze ati nimugende mubwire abantu ko ubwami bw'Imana buri bugufi, ariko nabo bavuga ngo ibintu batumva. Ndaza kubabwira ukuntu ibi bintu bihuye neza n'ibintu byabaye mu gihe cya William Mireri, kandi ngo bigomba kongera no kwirepeta muri kino gihe cyacu, aho abantu bazigisha ubuhanuzi umva nabo ubwabo batumva. Kandi ndagira mbabwire ko ikintu kigaragaza ko twaranabwigisha ariko tutabwumva, bugomba bugasohora tutazi ngo bigenze gute. Biratangaje kubona ibi bihe bitatu byahujwe, igihe cya Yesu Kristo, igihe cya William Mireri ndetse n'igihe cyacu. Aho hantu hose nk'uko umucyo wavuye mu mwijima mu gihe cy'abigishwa, umwijima ntuwumenye, niko mu gihe cya William Mireri byagenze, niko no mu gihe cyacu bigomba kugenda. Baravuze ngo itangaza abigishwa bari baravuze mu izina rya Yesu ryari ry'ukuri mu ngingo zaryo zose, kandi ibyo ryerekezagaho byasohoraga muri icyo gihe. Ubutumwa bwabo bwari ubu ngo igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri bugufi. Ku iherezo ry'igihe, aricyo gihe cy'ibyumweru 69 byo muri Daniel cya 9, byagombaga kugeza igihe cyo kuza kwa Mesiya wasizwe. Kristo yasizwe na Mwuka Muziranenge akimara kubatizwa na Yohana Umubatiza muri Yorodani, kandi ubwami bw'Imana bari baravuze ko buri hafi bwatangijwe n'urupfu rwa Kristo. Ubwo bwami ntabwo bwari ubw'iyi si nk'uko bari barigishijwe kwizera, nta nubwo kandi bwari ubwami butegerejwe kuzaza butazashira, aribwo bwami buzimikwa igihe ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami bwose buri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera bisumba bwose. Bwa bwami buzahoraho iteka, aho ubutware bwose buzajya buyikorera kandi bukayumvira. Nk'uko iyo mvugo ngo ubwami bw'Imana yakoreshejwe muri Bibiliya, ikoreshwa havuga ubwami bw'ubuntu n'ubwami bw'ubwiza. Pawulo avuga iby'ubwami bw'ubuntu n'iby'ubwami bw'ubwiza mu rwandiko yandikiye Abaheburayo, amaze kuvuga iby'uko Kristo ari umuhuza w'umunyampuhwe ubasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu. Intumwa Pawulo aravuga ati nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiye. Intebe y'ubwami y'ubuntu yerekana ubwami bw'ubuntu, kuko kubaho kw'intebe y'ubwami bivuze ko hariho ubwami. Mu migani myinshi yaciye, Kristo yakoresheje imvugo ubwami bwo mu ijuru, ashaka kwerekeza ku murimo ubuntu bw'Imana bukora mu mitima y'abantu. Akomeje kuvuga yavuze ngo muri ubwo buryo rero intebe y'ubwami y'ubwiza ihagarariye ubwami bw'ubwiza. Ubwo ni ubwami bwa kabiri. Hari ubwami bw'ubuntu, hari n'ubwami bw'ubwiza, nibwo hano batangiye kuzaho. Kandi ubwo bwami bwavuzweho mu magambo ya Yesu agira ati umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe, amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Ubu bwami burategerejwe, ntabwo bushobora gushingwa keretse gusa igihe Kristo azaba agarutse.
rero hari ikintu cyabayeho ku bigishwa ba Yesu Kristo, kandi icyo kintu nicyo nifuza ko natwe twigiramo muri kano kanya. Ibyo bintu byabaye ku bigishwa ba Yesu Kristo nyine byararangiye mu gihe cyabo, ariko natwe hari isomo Imana ishaka kutwigisha muri kano kanya. Abigishwa ba Yesu Kristo bitiranyije ubwami Yesu Kristo yendaga kwimika bw'ubuntu, babwitiranya n'ubwami bw'ubwiza. Ubwami bw'ubuntu ni ubwami bwagombaga kwimikwa n'urupfu rwa Yesu Kristo. Ubwo bwami ni ubwami bw'imbabazi, ni ubwami bw'ubuntu Yesu Kristo yari atugiriye binyuze mu rupfu rwe, aho urupfu rwe mu by'ukuri rwakuyeho urubanza rw'ibyaha twaregwaga. ubwo ni ubuntu yatugiriye. Ngubwo ubwami bw'ubuntu, kandi ubwo bwami Yesu Kristo arabundarikamo, nawe arabukurarikamo, arakurarikira kumenya ubwo bwami bw'ubuntu, ugasobanukirwa n'ubuntu yatugiriye, urwo rukundo rutarondoreka n'izo mbabazi ukabisobanukirwa, maze urwo rukundo rukadebura umutima wawe, rukawureshya kugeza ubwo umwiha burundu. Iyo twihaye Yesu Kristo burundu, iyo dusobanukiwe n'urukundo yadukunze, ibyo bintu bigasobanuka, urwo rukundo rukagira uburemere mu mitima yacu, izo mpuhwe yatugiriye bikagira uburemere mu mitima yacu. Burya tuba twinjiye mu bwami bw'ubuntu yatugiriye, tuba twinjiye mu bwami bw'ubuntu bwe. Kandi abantu binjiye mu bwami bwa mbere bwa Kristo bw'ubuntu nibo bantu biteguye kwinjira mu bwami bw'ubwiza agiye kwimika, azabanamo n'abera bisumba byose. Abigishwa ba Yesu Kristo rero bitiranyije ubwami bw'ubuntu n'ubwami bw'ubwiza, kandi iyo nyigisho yari yarabaye gikwira. Abayuda bari barayigishije abanditsi n'abafarisayo ngo bari bategereje Mesiya uje guhangura ingoma y'Abaroma maze akimika ubwami budahanguka. Ngiyo basomaga ngo inzandiko z'abahanuzi ba kera mu Isezerano rya kera, bagasoma abahanuzi barimo bavuga iby'ubwami bw'ubwiza Yesu Kristo azimika, basomaga ayo masomo bayahuza n'ubwami by'ukuri bugiye kwimikwa muri icyo gihe. Maze noneho Satani aragenda acuza umwijima mu bitekerezo byabo, maze ibintu barabicurika kugeza ubwo Yesu Kristo aje, umucyo uvira mu mwijima ngo umwijima ntiwawumenya. Ndagira mbabwire ko ikintu cyo gutekereza uburyo ubuhanuzi buzasohora ni ikintu kijya gikunda kujija abantu cyane, kandi ndagira mbabwire ko kugira ngo abantu bamenye uburyo ubuhanuzi bwasohoye, ndababwiza ukuri yuko bitashobora kuva mu bwenge bw'umuntu. Iyo abantu batabanye n'Imana, ubuhanuzi burasohora, umucyo ukavira mu mwijima, umwijima ntuwumenye. Iki kintu cyabaye ku bigishwa rero ngo ni nacyo kintu cyabaye mu gihe cyaba William Mireri. Uwo ni wo mucyo waviriye mu mwijima. Umucyo waviriye mu mwijima, uyu mucyo tubona iki cyigisho kiri kutwereka ibintu byabaye mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Yesu Kristo, kandi kikatujyana no mu gihe cyaba William Mireri, uburyo n'ubundi byagenze. Baravuze ngo, reka mbabwire amagambo kugira muhite ko mwumva ikijwe bivuga ngo umucyo uvira mu mwijima. Paje ya 154, paragarafe yaho ya nyuma niho tugiye guhera igitabo cy'intambara ikomeye. Baravuze ngo ibyabaye ku bigishwa babwirije ubutumwa bwiza bw'ubwami mu gihe cyo kuza kwa Kristo kwa mbere bifitanye isano n'ibyabaye kubamamaje ubutumwa bwo kugaruka kwe. Nk'uko abigishwa bahagurutse bakajya kubwiriza bavuga bati igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, niko Mireri na bagenzi be bamamaje ko igihe kirekire kandi giheruka cy'ubuhanuzi bwanditswe muri Bibiliya kigiye kurangira, kandi ku rubanza rwegereje, ndetse ku bwami bw'iteka ryose bugiye kwimikwa. Kubwiriza kw'abigishwa ku byerekeye iby'igihe kwari gushingiye ku byumweru 70 byo muri Daniel igice cya 9. Ubutumwa bwavuzwe na Mireri na bagenzi be bwavugaga iherezo ry'iminsi 300 ivugwa muri Daniel 8:14. Ndagira mbabwire yuko hari ibintu ubutumwa buhuriyeho, hari ibintu aya matsinda yose ahuriyeho. Ikintu cya mbere ni uko abigishwa bavugaga ko Yesu Kristo agiye hari ubwami bugiye kwimikwa, kandi n'abahuriye mu Mireri nabo bavuga ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Kandi ababigishwa ubutumwa bwabo bwari bushingiye muri Daniel igice cya 9, kubera ko niho bari barasomye. Ariko kari akantu kavugaga ngo Mesiya azakurwaho, ako kantu Satani arakabahisha, bumva ko Yesu Kristo agiye kwimika ubwami butazahanguka bw'ubwiza. Kandi n'abahuriye mu Mireri nabo
ubutumwa bwabo bwari bushingiye n'ubundi nabo muri Daniel igice cya 9. Ikindi kintu ngiye kubabwira bari bahuriyeho nuko hari inyigisho yari yarabaye gikwira y'ikinyoma yari yarimitswe muri icyo gihe, ariyo yatumye abigishwa ba Yesu Kristo bajijwa. Iyo ni inyigisho yigishwaga n'abafarisayo n'abatambyi, kubera ko bari bafite ishyushyu, kubera ko bari bafite ibyo biteze by'isi, by'ibinezeza by'isi. Ntabwo bifuzaga kuva mu isi, bashakaga ubwami bwo mu isi. Barangije bagoreka inyigisho bayigisha mu buryo bashaka, abigishwa baragenda barajijwa. Kandi nk'uko hari inyigisho yabaye gikwira y'ikinyoma mu gihe cy'abigishwa ba Yesu Kristo, niko no mu gihe cya William Mireri ngo naho hari inyigisho yabaye gikwira y'ikinyoma, ari nayo yaje gutuma nabo bibeshya barayoba. Baravuze ngo ikubiye mu byumweru 70 inyigisho yose iboneka muri ubwo butumwa yari ishingiye ku isohozwa ry'umugabane wihariye w'icyo gihe kirekire cy'ubuhanuzi. Nk'uko abigishwa ba mbere bari bameze, Mireri na bagenzi be nabo ntabwo bari basobanukiye neza n'ubutumwa bari batwaye. Amakosa yari amaze igihe yarashinze imizi mu itorero, yababereye inzitizi yo kugera ku busobanuro nyakuri bw'ingingo y'ingenzi mu buhanuzi. Bityo rero nubwo bamamaje ubutumwa Imana yari yabahaye ngo babubwire isi yose, bahuye no gucika intege binyuze mu gusobanukirwa nabi n'ubusobanuro bwabwo. Mbabwire ko mu gihe cy'abigishwa ba Yesu Kristo, abatambyi n'abafarisayo bari barasobanuye ubutumwa bwo kuza kwa Yesu Kristo nabi, bari barasobanuye ubutumwa bw'ubwami bw'Imana nabi, maze none abigishwa bagendera muri icyo kigare barayoba, ubuhanuzi babwumva nabi. Niko no mu gihe cya William Mireri hariho inyigisho ivuga yuko ubuturo bwera ari isi, kandi iyo nyigisho idahuje n'ijambo ry'Imana, itabanye amahoro n'ijambo ry'Imana. Maze ba William Mireri nabo bigisha neza igihe basomaga bakavuga ngo bakabona yuko kwerezo ry'imyaka 2300 yagomba kurangira mu cya 844, igihe basomaga ko ubuturo bwera buzezwa, bahere ko bagera ku mwanzuro yuko bwari isi izezwa. Kandi Petero rwa kabiri rwa Petero cya gatatu aravuga ngo isi izejeshwa umuriro Yesu Kristo agarutse. Maze ubwo banzura yuko ku iherezo ry'iminsi 2300 ubuturo bwera buzezwa. Niba ubuturo bwera ari isi, ubwo ni isi izezwa yejeshejwe umuriro, bagera ku mwanzuro ko Yesu Kristo azagaruka. Ariko kwibeshya kwabo byashingiye ku nyigisho yari yarabaye gikwira y'ikinyoma. Ndagira mbabwire yuko ibi bintu natwe bigomba kongera kwisubira. Bavuze amagambo, reka mbasomere amagambo. Mu gusobanukirwa ibyanditswe muri Daniel 8 umurongo wa 14 havuga ngo bizageza iminsi 2300 ko bukeye bukira nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa nk'uko byari byaravuzwe. Mireri nawe yakurikiye igitekerezo cyari rusange cyavugaga ko isi ari ubuturo bwera. Aya magambo niyo nari kubasomera, maze none hagera kuri uriya mwanzuro. Ariko ibyo bintu bituma mu by'ukuri agira kwibeshya gukomeye cyane. Paragrafe ya nyuma, paji ya 155. Ndifuza yuko tugira ikintu twigira kuri iki kintu. Buriya ndagiye mbabwire yuko iki kintu buriya amateka azisubira. Umubwiriza igice cya mbere ku murongo wa 9 hari amagambo avuga ngo ibyabaye nibyo bizongera kuba, kandi nta cyadutse munsi y'ijuru. Ndagiye mbabwire ko itsinda ryo mu cya 844, itsinda rya William Mireri, neza amateka yaryo agomba kwisubira mu gihe cyacu. Kandi tunazi neza yuko amateka y'Abayuda ni ipica n'ubundi ku bwoko bw'Imana mu minsi iheruka. Rero ibi bintu byabaye mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Yesu Kristo, ndagira ngo mbabwire yuko ari ipica y'ibintu bigomba kongera kuba mu gihe cyacu, cyane ko inyandiko zibivuga mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaji ya 273. Wenda abantu bashobora kugira ngo ni amagambo yanjye, reka nyasome. Hari amagambo avuga ngo, paji ya 273, paji ya 273 baravuze ngo ariko reka ndebe paji ya 228, niho hari amagambo nifuza gusoma neza agaragaza uburyo ibintu byabaye mu gihe cy'Abayuda, cy'ishyanga ry'Abayuda, neza bigomba kongera kuba no mu gihe cyacu. Baravuze ku iparagrafe ya nyuma, paji ya 229 Plito, ni nako Kristo azabonekera ubwa kabiri abamutegereza kubazanira agakiza. Nk'uko byagenze ku nkuru yo kuvuka k'umukiza, ntabwo ubutumwa bwo kugaruka kwe
bwahawe abayobozi ba rubanda mu by'iyobokamana. Bari barananiwe gukomeza kubungabunga isano bafitanye n'Imana, kandi bari baranze umucyo uva mu ijuru. Bityo rero ntibarabarirwa mu bintu nka Pawulo ivuga iti, ariko mwebwe bene data ntimuri ab'umwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa, ntituri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima. Paje ya 273. Reka nsoma andi magambo. Gutsimbarara ku mihango y'idini gusa, nyamara abantu bakiberaho nta mwuka wo kubaha Imana ubarangwamo, binezeza Satani. Ubwo abayuda bari bamaze kwanga ubutumwa bwiza, bakomeje gutsimbarara ku mihango yabo ya kera babishishikaye, bakomeza kugundira imyumvire ko ari ishyanga ryihariye, nyamara bo ubwabo baragombaga kumenya ko Imana itakiri hagati muri bo, bakabyemera. Ubuhanuzi bwa Danieli bwerekanaga ku buryo bugaragara igihe cyo kuza kwa Mesiya, kandi bwavuze iby'urupfu rwe mbere y'igihe mu buryo butaziguye, ku buryo Abayahudi bagwabije gahunda yo kubwiga. Kandi amaherezo abigishwa bakuru bavuga ko umuvumo uzagera ku bantu bose bazagerageza gukora imibare ngo bamenye iby'icyo gihe. Ibintu bintera ubwoba cyane iyo mbonye ukuntu bamwe mu bapasiteri bacu barwanya kwiga ubuhanuzi, iyo mbonye ukuntu bamwe mu bakuru b'itoro barwanya kwiga ubuhanuzi, iyo mbonye ukuntu baba bari mu bintu bimeze nk'ikiramico, bari mu tuntu mu by'ukuri, iyo ndebye ukuntu abantu batari kwiga iby'igihe dusohemo ngo bahuze akantu kose n'akandi, mbita ko ntekereza ku by'uyu muvumo ngo baravuze ngo, kandi amaherezo abigishwa bakuru bavuga ko umuvumo uzagera ku bantu bose bazagerageza gukora imibare ngo bamenye iby'icyo gihe. Mu binyejana byakurikiye Abisirayeli bagumye mu buhumyi no kwinangira, ntibita ku kurarikirwa kwakira agakiza, ntibazirikana imigisha y'ubutumwa bwiza, ndetse n'umuburo ukomeye kandi uteye ubwoba waberekaga akaga barimo kubwo kwanga umucyo mvajuru. Ahantu hose, aya magambo niyo nashaka kubabwira, ahantu hose haboneka impamvu nk'izo, hazaboneka ingaruka nk'izo zabayeho. Ndagira ngo mbabwire yuko ishyanga ry'Abayuda, ipica yabo nababwiye ngo nk'uko byameze mu kuza kwa mbere, inyandiko yatubwiye ngo niko bizamera no mu kuza kwa kabiri. Kandi ngo ahantu hose hari impamvu nk'izi zabayeho mu gihe cy'Abayuda, n'ingaruka nazo zigomba gusa n'izo. Rero kandi mu gihe William Mireri, ibyabaye mu gihe cya William Mireri bishushanya ibyabaye mu gihe cyacu, kubera ko nidukomeza kwiga iki cyigisho, hari icyigisho tuziga kivuga ngo ubuhanuzi bwasohoye, tuzabona neza yuko ipica y'ibintu byabaye mu gihe cya William Mireri bishushanya ibyabaye mu gihe cyacu, kuko bigaragaza umugani w'abakobwa 10. Kandi mu gitabo cy'imigani ya Kristo, mu cyigisho kivuga ngo kwitegura gusanganira umukwe, ni icyigisho cya nyuma cyo muri volume ya 2, umugani wa 2 w'igitabo cy'imigani ya Kristo, bagaragaje yuko umugani w'abakobwa 10 ugomba gusohora mu buryo bubiri. Mu buryo bwa mbere wasohoye mu gihe cya William Mireri, ariko ugomba kongera kubaho mu gihe cyacu muri ino minsi turimo. Rero ibi bintu byabaye mu gihe cya William Mireri, ibi bintu byabaye mu gihe cy'abigishwa ba Yesu Kristo, mu gihe cy'ishyanga ry'Abayuda, ndagira mbabwire ko umucyo waviriye mu mwijima, umwijima ntiwawumenya. Natwe ibi bintu bigomba kongera kubaho, nk'uko abayobozi mu by'idini ngo bari barashyizeho inyigisho itaboneka mu ijambo ry'Imana, maze noneho bigatera mu by'ukuri abigishwa kujijwa, ibintu bakabibara amacuri. Ndagira ngo mbabwire ko no muri iyi minsi yacu ya nyuma hagomba kuboneka abayobozi benshi cyane batangira gusobanura ubuhanuzi bijyanye n'irari ryabo, bijyanye n'ibyo bifuza, bakavuga bati ibintu biri kure cyane, mwe kubyigiza hirya, bitewe n'uko aba bantu batiteguye kuba mu bwami bw'ubwiza, bitewe n'uko abantu bagikunze isi, bitewe n'uko bagiranye amasezerano n'isi. Maze abantu bose bazita kuri ubwo busobanuro bupfuye bizababuza umwiteguro, kandi bizabashyira mu mwanya wo gucurika ibintu kugeza ubwo ibintu bizasohora. Ndagira mbabwire ko ikintu cyitwa gusohora k'ubuhanuzi, kugira ngo ubuhanuzi busohore umuntu ahuze nabwo neza, amenye ngo ibintu bibaye ni ibiki. Iki kintu muzajye mu mateka yose yagiye abaho,
ikintu cyitwa gusohora k'ubuhanuzi kiteye ubwoba, nta muntu ujya upfa kumenya ngo bigenze gute, kandi ajya ababwire ko impamvu ibintu biba bikomeye. Ubundi ubuhanuzi iyo buri kwiga abantu babwiga babona ari ibintu byiza, bakabwiga babona buzasohora bose babureba bakabimenya. Ariko ubuhanuzi iyo bugiye gusohora ikibi cyabwo, busohora kenshi ari gahunda za leta, busohora kenshi ari gahunda z'imibereho myiza y'abaturage, kugeza ubwo abantu babibona nk'ibintu byiza, ndetse kugeza ubwo umuntu wabyigisha, uretse yuko abantu bagomba guhagararirwa n'Imana, ntibagire umuntu wese batinya kuri iyi si. Ubundi abantu ndagira mbabwire ko kwigisha ubuhanuzi buri gusohora biba ari ukwigerezaho, uretse ko wishingiza ku Mana yonyine yaremye ijuru n'isi. Ariko ubundi ubuhanuzi busohora ari gahunda za leta, ubuhanuzi busohora ari gahunda y'imibereho myiza y'abaturage. Rero ibyo bintu bimaze gusohora, abayobozi bose b'idini b'abanyabwoba n'abatizera bahita ko bagira ubwoba bwo gushyiramo ikirenge, bahita ko bakumira bizera ati ibyo bintu mwe kubivuga, kubera ko benshi baba bashaka kwicira umukati. Ntago benshi baba bifuza kurehereza abo bayobora kukwakira agakiza, cyangwa se kubereka aho igihe kigeze ngo barusheho kugira umwiteguro, kuko abenshi baba babona yuko ibyo bintu biramutse bivuzwe neza bishobora kuba nka bya bindi, bishobora kubakura ku mutsima, bishobora kuba nka bya bindi Yesu Kristo amaze kuvuga ijwi rirenga. Hari amagambo ari muri Yohana igice cya 11 umurongo igice cya 11 bavuga ku by'urupfu rwa Lazaro. Narayasomye arantangaza, nyabona mw'ipiki iteye ubwoba y'ibyanditswe byera, cyangwa se ibintu bituraba muri ino minsi. Yesu Kristo ngo igihe yazuraga Lazaro, ngo akavuga ngo Lazaro va mu gituro, ngo yahereye kavuga ijwi rirenga. Avuze ijwi rirenga, muzakurikirane murebe icyakurikiye ijwi rirenga. Yatangiye guhigwa, kandi ngo guhera icyo gihe ntiyongeye kuboneka mu rusengero, ngo yatangiye kugenda yicebereza. Ijwi rirenga iteka ryose nicyo kintu kijya kirikurikira. Ngo amaze kuvuza ijwi rirenga akavuga ngo Lazaro zuka, ngo abayobozi b'Abayuda ngo batangiye kuvuga ngo uyu muntu nitumureka azatuma Abaroma batureba nabi, kandi bazaza barimbura ubwami bwacu. Niko abayobozi benshi cyane muri iyi minsi bameze. Iyo ijwi rirenga rimaze kuvugwa, iyo rivuze rigakura abantu benshi mu bituro by'ibyamwuka bari barimo, abayobozi batangira kugira ubwoba, batangira kuvuga bataba abantu nibakomeza kuvuga gutya, Abaroma bazaduteza, Abaroma bazaduteza leta, kandi bazaza bakuriho gahunda yacu y'ubuyobozi, maze bagatangira kubipfukirana bati uyu muntu akwiriye kuvaho, aho kugira ngo imbaga nyamwinshi y'abantu ipfe. Ndagira mbabwire ko abantu benshi bazisanga mu kibuga cyo kugambanirwa nk'icyo Kristo yisanzemo, kandi bazaba bitewe n'iki? Bizaba bitewe n'uko ijwi rirenga ryavuzwe. Ariko kandi bazaba basabwa kwiyufura nk'uko Yesu Kristo yiyufuye. Bazaba basabwa gutangira guteranira ahantu mu by'ukuri bitari mu kigare. Bazaba basabwa gukiza ubusamo. Bazaba basabwa ubuyobozi bwa Mwuka Wera nk'uko Yesu Kristo ngo guhera icyo gihe, muzasoma uwo murongo igice cya 11 muze gusoma amagambo neza, guhera icyo gihe ngo ntiyongera gukunda kuboneka mu rusengero no mu mirimo yo mu rusengero, akajya atangira gukebereza. Bavandimwe ndagira mbabwire yuko ibi bintu neza bimeze neza nk'ibyo natwe tugomba gucamo. Hari amagambo nshaka kubasomera ku ipaji ya 55 ngera ku musozo, nekera ku musozo. Paragrafe ya nyuma baravuze ngo abamamaje ubwo butumwa bw'imbuzi bavuze ubutumwa nyabwo mu gihe gikwiye, ariko nk'uko abigishwa ba mbere bavugaga bati igihe kirasohoye kandi ubwami bw'Imana buri hafi, bashingiye ku buhanuzi bwo muri Daniel igice cya 9 nubwo batabashije kumva neza ko urupfu rwa Mesiya rwavuzwe mbere muri ibyo byanditswe, niko na Mireri na bagenzi be babwirije ubutumwa bushingiye muri Daniel 8 no mu byahishwe cya 14 umurongo wa 7, maze ntibabashe kubona ko hariho ubundi butumwa buri mu byahishwe 14 nabwo bugomba kwigishwa mbere yo kugaruka k'Umukiza. Nk'uko abigishwa bibeshye ku byerekeye, mwumva aya magambo, nk'uko abigishwa bibeshye ku byerekeye ubwami bwagombaga kwimikwa ku iherezo ry'ibyumweru 70, niko n'Abadivantiste bibeshye. Ubwo Abadivantiste bavugwa nabo mu gihe cya William Mireri bibeshye ku cyagombaga kubaho ku iherezo ry'iminsi 2300.
muri uko kwibeshya ku mpande zombi habayeho kwemera ndetse no kuyoboka amakosa yari yarabaye gikwira muri rubanda, yari yaratumye intekerezo z'abantu zitemera ukuri. Nshuti bavandimwe, ndabinginga cyane ngo ikintu mukiteho. Niba igihe cy'abigishwa ba Yesu Kristo, igihe cy'abayuda kigomba, amateka yabo agomba kwisubira, igihe cya William Mirera amateka yabo akagomba kwisubira kuri twe, nimwumve icyatumye bibeshya bagahusha intego, namwe mube maso cyane. Ikintu cya mbere, hari inyigisho yari yarabaye gikwira idashingiye ku ijambo ry'Imana, kandi muri iyi minsi ndabona inyigisho ziri kuba gikwira zivugwa n'abayobozi. Ubu biratangaje kubona abapasiteri bamwe muri iyi minsi bari gukwirakwiza mesaje ziyobya abizera, zibabwira ngo hari abigishwa b'ibinyoma ngo bahagurutse, ngo bari kubwira abantu ngo igihe cyo kuva mu mujyi ngo cyageze, ngo kandi icyo gihe ngo kitari cyagera. Mbese nshuti bavandimwe, niba guhera mu cya 800 iyo dusomye mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranyijwe, Elina we yita atanga ubutumwa akavuga ngo muve mu migi nibwo butumwa bwanjye, muve mu migi nibwo butumwa bwanjye, nimwibuke Mukaroti. Ariko kuri iki gihe tukabona abapasiteri bari kubwira abizera ngo icyo gihe nticyari cyagera, he kugira abantu rwose bababwira ubwo butumwa. Ibi bintu biratangaje cyane. Izo nyigisho zose mpimbano zigomba gutuma abantu bamwe bajya mu rujijo, zigomba gutuma abantu bamwe bajya mu rujijo. Niyo mpamvu mu gitabo cyo kwitegura kagaheruka ku cyiciro kivuga ngo ishungura, ni ku kagingo kavuga ngo inyigisho z'ibinyoma n'ubumenyi butimbitse mu byanditswe byera. Baravuze ngo igihe kigiye kugera ubwo inyigisho z'ibinyoma zigiye kuba nyinshi, habeho abatware benshi, inyigisho z'ibinyoma ngo zizahuha. Baravuze ngo abasomyi b'abanyamihango bose batagira aho bashakirwa mu ijambo ry'Imana bazatemba nk'uko umusenyi utemba hasi mu nyanja. Baravuze ngo igihe cy'akaga no kujijwa kiratwegereye cyane, kandi ngo kiraje. Kandi icyo gihe ubu ndi kukibona kubera ko umuntu wese udafite aho abarizwa mu byanditswe byera, umuntu wese utari gufata igihe cye ngo yigire mu ijambo ry'Imana, agategera amakiriro ye ku bayobozi n'abapasitoro, uwo nguwo agiye gutemba nk'umusenyi wo mu nyanja. Baravuze ngo muri uko kwibeshya mu mpande zombi habayeho kwemera ndetse no kuyoboka amakosa yari yarabaye gikwira muri rubanda, yari yaratumye intekerezo z'abantu zitemera ukuri. Ayo matsinda yombi yasohoje ubushake bw'Imana, avuga ubutumwa Imana yashakaga ko bwamamazwa, kandi yahuye no gucika intege bitewe no gusobanukirwa nabi ubutumwa bigishaga. Bagomeje bavuga ngo nyamara Imana yasohoje umugambi wuje impuhwe, yemera ko umuburo uvugwa iby'urubanza utangwa nk'uko wari uri. Umunsi ukomeye wari wegereje, kandi Imana mu mbabazi zayo yemeye ko abantu bashyirwa mu kigeragezo cy'igihe kizwi giteganyijwe kugira ngo ibahishurire ibyari mu mitima yabo. Ubutumwa bwari bugendereye kugerageza itorero no kuritunganya. Bagombaga kugezwaho babona niba urukundo rwabo ruri ku by'isi cyangwa se niba ruri kuri Kristo nijoro. Inshuti bavandimwe, ndagira ngo mbabwire cyane wenda ikintu ngira ngo wenda nsorezeho. Mu by'ukuri ni ikintu nakunze kubabwira cyane. Wenda turebye ku mutwe w'amagambo, icyiciro kiravuga ngo umucyo uvira mu mwijima. Umucyo uvira mu mwijima, ahantu hambere barerekeza ku mucyo waviriye, ku mucyo wavuye mu gihe cy'abigishwa, mu gihe cy'abayuda, ariko mu by'ukuri umwijima wari ubuditse mu bitekerezo by'abayobozi ndetse waje no gukwira mu bigishwa. Uwo mwijima ntuwumenye kugeza igihe bibambiye umwami wabo, kandi ibyo bintu natwe nibyo bigomba kutubaho. Ibyo bintu byanabaye no mu gihe cya William Mirera, ariko ikintu nongera kugarukaho gikomeye cyatumye umucyo uvira mu mwijima ntuwumenye, ni imyumvire ngo yari yarabaye gikwira ariko y'ikinyoma. Ndeka nongere ngaruke kuri mesaje ziri gukwirakwizwa n'abayobozi bigisha ibinyoma muri iyi minsi, aho umuyobozi umupasiteri akwirakwiza mesaje akayihereza abizera,
mesaje iri kubwira abantu ngo abantu bari kuva mu mijyi bagenda ngo bava mu mijyi bagenda bajya mu cyaro, ngo abo bantu ngo hari igihe ngo gishobora kuzagera ngo bakicuza ngo bakagaruka. Mbese koko nshuti bavandimwe, nk'ubwo butumwa ubwo butumwa ni ijuru riri kubutanga cyangwa ni ubutumwa buri kuva kuri Satani? Mbese iki ni igihe cyo kubwira abantu yuko kuba bari kuva mu mijyi bari kwibeshya ko hari igihe kizagera bakifuza kugaruka mu mijyi batakibonye uburyo, cyangwa igihe kirageze ngo abantu babwirwe kuva mu mijyi mu buryo bwihuse? Ariko nshima Imana yuko nubwo bimeze gutyo ntabwo abantu bazapfira gushira, hariho abatazigira bashukwa n'ibyo binyoma bihimbano by'abantu. Imana imfashe nge nawe muri kano kanya, Imana idufashe kurushaho kwitegura, Imana itwuzuze mwuka wayo wera, Imana idusiga umuti wo ku maso, Imana iduhe guhumuka cyane, kuko muri ino minsi hazabaho abatware benshi, hazabaho inyigisho nyinshi. Ishungura turirimo nababwiye iby'igishyitsi kigomba kunyeganyeza nk'igishyitsi cyanyeganyije Lisibone. Ubu turi mu gihe cy'ishungura aho ikinyeganyega cyose kigomba kunyeganyega. Imana impe guhagarara nshikamye, kandi nawe iguhe guhagarara ushikamye. Iki ni igihe cyo kwimbika mu ijambo ry'Imana, iki ni igihe cyo kwiga inyandiko z'umwuka w'ubuhanuzi, iki ni igihe cyo gukura amaso ku bantu bapfa, amaso yacu tukanga ku Mana. Imana impe kwitegura, kandi nawe Imana iguhe kwitegura, kugira ngo ubwo Yesu Kristo agiye kuturasira, ubwo Yesu Kristo yiteguye kuturasira nk'izuba ryo gukiranuka, mu by'ukuri umucyo we umurikira ibitekerezo byacu, turinde Imana iturinde ko uyu mucyo waturasira, bityo mu by'ukuri ngo isange mu mitima yacu habuditsemo umwijima. Imana iduhe kwitegura, nibyo nisabiye, kandi nawe nibyo ngusabiye mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge Imana. Turagushimye Imana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turebye icyigisho gikomeye cyane gifite aho gihuriye n'ibihe dusohoyemo. Niwe wivugiye yuko ibyabayeho ari byo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe ari byo bizongera gukora, kuko nta cyadutse gishya munsi y'ijuru. None Mana, ubwo utubwira ko ibyabaye ku ishyanga ry'Abayuda ari ipica y'ibizatubaho, kandi ibyabaye mu gihe cya biriya mu mireri bikaba ari ipica y'ibizatubaho, uduhe kwigira kuri aya mateka, kugira ngo hato tutisanga natwe umucyo uviriye mu mwijima, ariko umwijima ntuwumenye. Uduhe imyiteguro mu mitima yacu, uduhe gucika ku cyaha, uduhe kucyanga urunuka, uduhe kwicuza, uduhe kwitegura ihembura mu buryo bukomeye kandi tumaramaje. Uturinde gukina mu bidakinishwa, uturinde kugenda tujenjetse muri kino gihe, uduhe gufata ubutarekura. Reka amajwi y'abakozi ba Satani arimo azenguruka ahantu hatandukanye ashaka kugwabiza umwiteguro abana b'Imana bakwiriye kugira muri kino gihe, imbaraga yawe mvajuru iyacecekeshe, maze umucyo wawe umurike mu bitekerezo byacu. Komeza utwiyoborere, turakwinginze ngo ubugingo bwacu bubumbatire, nubishima ukabyemera tuzagaruka hano dukomeza n'ikindi cyigisho. Reka aya magambo agomeze gukora mu bitekerezo byacu, arushaho kutwegereza intebe yawe y'ubuntu, mu izina rya Yesu niho tubisabye, amen. Amen.